ndagusuhuje nanone kandi nguhaye ikaze kuri Cu TV. Nizere ko umeze neza no rusuri atandukanye ukurikira gahunda z'ibishu TV. Ngeri twa ni kuri Ingabi umugabo watawe n'umugore babyaranye abana barindwa muzize ubukene. Kuri ubu ngubu umugabo yashyingiranywe na mukerarugendo wamuhindurira ubuzima ndetse akanamujyana mu gihugu cy'iwabo. Ni umugabo ukomoka mu gihugu cya Nigeria wari umaze igihe mu gahinda ko gusigwa n'umugore we bari babyaranye abana bageze kuri barindwi bose. Kubera ubukene rero nibwo bwatumye uyu mugabo asigwa n'uyu mugore we. Uyu mugabo rero yashyingiranywe na mukerarugendo ukomoka muri Canada wahise amuhindurira ubuzima amujyana muri iki gihugu cyo muri Amerika ya Ruguru. Nk'uko amafoto yakwirakwijwe hirya no hino abigaragaje, uyu mugabo yari afite abana barindwi yari yarabyaranye n'umugore wa mbere wamutaye kubera ubukene, ariko aza guhura na mukerarugendo wasuye icyaro cy'iwabo barakundana karahava birangira urukundo rwabo barushyize ku mugaragaro barashyingiranwa. Uyu mukerarugendo muri Canada yahuye n'uyu mugabo aramukunda yemera kumubera umugore ndetse no kumufasha kurera abana barindwi yabyaranye n'umugore wamutaye wamuhoye gukena. Uyu mugabo rero yagize umugisha mwinshi kuko uyu mugore we mushya yamujyanye no muri Canada gukomereza ubuzima bwe ubuzima bundi bwiza bushyashya n'abana be barindwi bose yari yarasigiwe n'umugore we wa mbere. Nk'ibyo rero iby'urukundo rwiza, urugero rwiza rw'urukundo rudafite ikintu rureberaho, rudafite ikintu rugenderaho, rwa rukundo nyine ureka imitima ikikorera ibyayo. Ndagushimiye nawe niba Cu TV ukora subscribe tujye tubona buri munsi amakuru agiye avugwa hirya no hino. Ibihe byiza.